yasashimwe cyane ndabasuhuje abantu barimo bumva maramaza cano ndabasuhuje cyane mu izina rya Yesu Kristo watubambuye ku musaraba. Amazina yanjye ni Janet Nyirabagenzi, abantu benshi bamenyereye ku izina rya Mama Dorine. Ndakijijwe, nakijwe mu itorero rya ADPR, nkunda Yesu kuko ni wabanje kunkunda bwa mbere ntaramumenya, ankura mu isayo y'ibyaha, arambabarira mpagakiza, nanjye namaramarije kugumukurikira. Haleluya, Yesu ahabwe icyubahiro. Amena. Imana impaye ijambo ngo nkuzanire. Imana impaye ubutumwa ngo nkuzanire. Yewe muntu tega amatwi wumve icyo Uwiteka akubwira. Arambwiye ngo ninkubwire uburemere bw'icyaha wakoze. Akuntumye uyu munsi ngo nkubwire nkusobanurire uburemere bw'icyaha wakoze cyangwa uri mwukora cyangwa uteganya kuzakora kugira ngo ukirinde we kuzagikora. Niba uri mwukora iki cyaha, ukihane, Uwiteka arakubabarira. Imana ishimwe. Imana rero irantumye ngo nkubwire uburemere bw'icyaha abantu barimo bakora ku bwinshi. Abantu bavuga ngo bazi Imana bagatinyuka bagakora icyaha kimeze gitya. Imana yambwiye rero wowe muntu. Wowe muntu uvuga ngo uraringaniza urubyaro, wowe muntu urimo uvuga ngo uraboneza urubyaro, wowe muntu uvuga ngo urimo urabyara bushoboye kurera. Imana yakuntumye uyu munsi yambwiye ngo nkubwire rwose, nkubwire usobanukirwe neza cyane kuko nta muntu uzazira icyo atazi. Imana yakuntumye ngo nkusobanurire uburemere bw'icyaha ukora. Kandi namwe bapasiteri, namwe mwese muvuga ko muri abakozi b'Imana, mutabwiza abantu kuri, mukababeshya, mukababwiriza ubutumwa bunyura ku ruhande, mubabeshya ngo ntacyo bitwaye, ibyo kuboneza imbyaro ngo ntacyo bitwaye, namwe urubanza rubariho. Reka tubanze dusenge. Mwami wanjye Yesu, Mana ya Isirayeli, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, Uwera wa Isirayeli, ndi imbere y'amaso yawe muri uyu mwanya, umujakazi wawe, umunyantege nkeya. Ndagushimye Yesu kunyemereye nanjye ngo nkuvugire, ndagushimye kunyemereye ngo mvuge ubutumwa wampaye kuvuga. Mana, aba ari wowe wivugira Uwera wa Isirayeli, usobanurira abantu bawe. Njye ntacyo nashobora atari wowe unshoboje, ariko ndakwinginze kugira ngo umwuka wawe Wera wampaye umbamo, aba ari gusobanurira buri wese ugiye kumva ibyo tuvuga. Urakoze mwami, he kubanjye, he kuba ikintu icyo ari cyo cyose. Mu izina rya Yesu ndacecekeshwa amajwi y'abadayimoni atera abantu kutumva no kudasobanukirwa. Mu izina rya Yesu Kristo ndakwinginze umwuka wawe Wera kugira ngo usobanurire ubwoko bwawe. He kuzarimbuka mwami, abantu ngo ntibamenye, ahubwo bihane bakizwe, bave mu byaha, bave mu mwijima, bahunge umujinya uzarya abanzi b'Imana bajye mu bugingo. Urakoze kuba ikoze Wera. Ijambo ni iryawe, gusobanura n'ukwawe, umurimo n'uwawe Yesu. Niwe wapfiriye itorero ryawe urarizukira. Urakoze kugiye gukora Mana, nanjye nkakubera mikoro nkavuga. Urakoze kubyumvise Yesu, mbisenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka. Amen. Oh, Yesu ashimwe cyane. Yesu ahabwe icyubahiro kubw'uyu mwanya Imana iduhaye ngo tuganire ijambo ry'ubugingo, ngo tuganire ibiryo by'ubugingo. Imana ishimwe. Ikuntumyeho rero ngo nkusobanurire iri jambo ngiye kuvuga. Turarisoma mu itangiriro, ni ibisobanuro niho biri. Ibyo ngiye kubabwira, ibyo Imana yantumye, bikubiye mu ijambo riri mu itangiriro, ibice 11, umurongo wa 4 kugera ku wa 9. Turasoma no mu itangiriro igice 1, umurongo 27 kugera kuri 28 kuri ayaho. Indi mirongo ndaza kuyisoma nyuma, ariko tubanze dusobanukirwe n'aha ngaha. Aha hantu tugiye gusoma mu itangiriro nahavuga iby'umunara w'i Babeli, bari abantu ba Nimirodi bubatse. Dusome duhereye ku murongo wa 4. Mu itangiriro bica 11, umurongo wa 4 kugera ku wa 9, dusome. Haravuga ngo baravuga bati, mureke twiyubakire umudugudu n'inzu y'amatafari ndende izagere ku ijuru, kugira ngo twibonere izina rimenyekana, twe gutatanira gukwira mu isi yose. Murongo wa 5, Uwiteka amarwa no kureba umudugudu n'inzu ndende abana b'abantu bubatse. Uwiteka aravuga ati, dore aba n'ubwoko bumwe n'ururimi rumwe, ibyo nibyo babanje gukora, none nta kizabananira gukora bagishatse. Murongo wa 7, reka tumanuke
tuhahindurira ururimi rwabo rubemo nyinshi zinyuranye be kumvana. Murongo wa munani, Uwiteka abatataniriza gukwira mu isi yose barorera kubaka wa mudugudu. Nicyo cyatumye witwa Babeli, kuko ariyo Uwiteka yahinduriye ururimi rwabo mu isi bose rukavamo nyinshi zinyuranye, kandi ariyo yabakuriyeyo akabatataniriza gukwira mu isi yose. Imana idufashe cyane. Imana ibahe umugisha bumvise ijambo ry'Imana. Iri jambo ry'Imana riratubwiye ukuntu aba bantu bashyize inama hamwe, bari bayoboye n'umugabo witwa Nimirodi n'abandi bari bari kumwe nabo, baravuga batireka twubake umudugudu wacu, twubake inzu ndende y'amatafari rwose ikomeye, tuyizamure tuyibumbiremo tubariyo duturamo, twe gukwirakwira mu isi yose. Ariko umugambi w'Imana dusomye hano mu itangiriro umurongo wa mbere, itangiriro igice cya mbere umurongo wa 27 kuri 28 yaho. 27 haravuga ngo Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Imana ibaha umugisha. Imana irababwira ati mwororoke mugwire mwuzurise. Aho nshaka stari nahanga havuga ngo mwuzurise. Imana yashatse ko abantu buzuri isi, ntabwo yashatse ko abantu batura mu Rwanda gusa, ntabwo yashatse ko abantu batura Bugande gusa, ntabwo yashatse ko abantu batuye Burayi honyine. Oya, Imana yashatse ko abantu bakwira isi yose bakayinyanyagiramo bakayikwiramo. Iri jambo rero ni ry'Imana yampaye ngo mbazanire aba bantu bubatse uyu munara, bo bashakaga kwiturira hariya honyine bakahaguma, ntibakwire mu isi yose ngo bayinyanyagiremo bayuzuremo nk'uko Imana yabivuze ngo bakwirakwire hirya no hino. Bari kubaka umunara muremure, bari babishoboye bakaguma muri kiriya kirwa barimo bubakamo, ariko ntibakwirakwira isi yose, ntabwo bashakaga gukwirakwira isi yose. Iri ni ryo jambo Imana yampaye ngo mbazanire. Ariko umugambi w'Imana wari ukuvuga ngo abantu bakwirakwire isi yose, kuko Imana ngo yubatse isi iyubakira abantu. Ijuru ni ry'Uwiteka ariko isi ni y'abantu. Yaravuze rero ngo abantu nibakwirakwire mu isi, ariko aba banyabwenge, aba bani Mirodi bo baravuga ngo hoya, ibi Imana yavuze twe ntitubishaka, twe turashaka kuguma ahantu hamwe tukibanira n'abacu gusa, tukaguma ahangaha tudatatana, tukaguma uruhande rumwe tukigumanira. Barwanije ubushake bw'Imana. Icyaha rero Imana yambwiye ahangaha ni ukurwanya ubushake bw'Imana, ni ukudashaka kumvira itegeko ry'Imana, ni ukurwanya ijambo Imana yavuze. Imana iravuze ngo wowe utatana ujye hirya no hino mwuzure isi, mwe muravuga ati hoya twe turi, ni ukurwanya ubushake bw'Imana, ni ukutumvira itegeko ry'Imana. Imana yakuntumyeho rero, yewe muntu uringaniza urubyaro, yewe muntu uboneza urubyaro, yewe muntu uvuga ngo urashaka kurera abo ngo kubyara ushaka kurera. Iri ni ryo jambo Imana yampaye. Iri jambo Imana yari impaye bigenze gute? Iri jambo Imana yari impaye ngiye imbere y'Imana nsenze n'amarira n'agahinda n'umubabaro, nshaka kumenya no gusobanukirwa neza iki kibazo cyitwa ngo kuringaniza urubyaro, iki kibazo cyitwa ngo no kubyara abo bantu bashaka kurera, n'amazina menshi mwakunda kuyita. Abanyarwanda bakunze gukoresha ijambo onapo, kujya muri onapo. Abanyarwanda n'iryo bakunze kumenya, barakunze kurikoresha cyane. Namwe namva abantu bavuga ngo babyara bashoboye kurera. Ariko abantu bavuga. Ariko nagize ikibazo gikomeye cyane mbonye abantu bafite ubushobozi, batabuze ibyo barya, batabuze ibyo bambara, batabuze amafaranga yo kujyana abana babo mu mashuri. Mbonye abo bantu ahubwo aribo na benshi cyane bajya muri izo za onapo cyangwa aribo baringaniza imbyaro, mbonye nabo ubwabo. Birababaje biteye agahinda kubera ko aba bantu bafite ubushobozi bo nibo babyijyanamo, nta n'ubu basukumiramo. Ahubwo abantu badafite ubushobozi usanga bo babisukurwamo n'abayobozi, babisukurwamo n'abategetsi, babisukurwamo na bene wabo, babisukurwamo n'abantu runaka, ukasanga nibo babibasukumiramo. Ariko abantu bafite ubushobozi, abantu bafite ibiryo, abantu bafite amafaranga, abantu bafite ubushobozi bw'uko abana babo bakiga, atavuga ngo umwana nimubyara azajya mu ishuri gute, atavuga ngo umwana nimubyara nzamugaburira iki, aba bantu nabo bakora ibi ngibi byo kuringaniza urubyaro, aba bantu nabo bakora ibi ngibi byo kuvuga ngo baraboneza urubyaro.
nagize agahinda n'umubabaro mbonye abantu bageze hanze batari bafite ibyo kurya mu bihugu bari barimo batari bafite imyambaro batari bafite uko bajyana abana babo mu mashuri mbonye abo bantu numvise abo bantu ko barya bakanywa bafite ubushobozi wakibwira yuko bakwiye kubyara bakabyara rwose bakabyara bakumva bashimye Imana mbonye numvise ko nabo bafite iki kibazo cyo kuringaniza urubyaro nagize ishavu n'agahinda n'umubabaro binsunikira ku mavi binsunikira gushaka Imana binsunikira gusobanuza Uwiteka Imana yo mu ijuru. Imana rero ntabwo yacecetse kuko Imana ntabwo ishobora kwemera abantu barimbuka bakarimbuzwa n'icyo batazi. Imana yaransobanurira irambwirira nsobanurira impiri ijambo nabasomeye insobanurira iki cyaha uburemere bwacyo arambwiye ngo mbabwire abantu baringaniza urubyaro abantu bavuga ngo barabya icyaha cyanyu kigereranywa n'iki cyaha cy'aba bantu bani mirode bubatse umunara muremure ngo bashaka kwibumbira ahantu hamwe niko icyaha cyanyu Imana ikibona mwebwe muri kubikora mu byumve mwebwe mu byumve mu bisobanukirwe murimo muruba ku munara Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo murimo muruba ku munara nkuri ya wibabere murimo murarwanya ubushake bw'Imana niki cyaha murimo mukora kandi gifite uburemere bukomeye cyane imbere y'Uwiteka Imana irababaye ifite umubabaro kuko murimo murarwanya Imana murimo murarwanya ubushake bw'Imana bandi mirode barwanyije ubushake bw'Imana namwe murimo murarwanya ubushake bw'Imana Imana yarambwiye ngo mbabwire aba bantu bakora iyi miti aba bantu bakora iyi miti babaha bavuga ngo niyo mukoresha aba nibo bahagarariye n'imirodi mwisi Imana niko yambwiye ngo nzababwire aba bantu bahagarariye n'imirode mwisi noneho mwebwe mubikora mwebwe muri mu gukoresha iyo miti babahaye mwebwe muri gukoresha ibyo bintu babahaye ngo mukoreshe niba ari imiti niba ari ibiki bakora ngo babikora mu buryo bwinshi ibyo wakoresha ibyo byo byose ibyo bintu baguhaye ukoresha ubwo buryo baguhaye ubikoramo wowe uri kubikoresha ni wowe uri guha imbaraga n'imirodi ni wowe niba ari abantu bari barimo bafasha n'imirodi kubaka n'imirodi ntabwo yakubaka wenyine n'imirodi niwe wakoze pla n'imirodi niwe wafashe gahunda n'imirodi niwe wafashe ya mbere azana n'igitekerezo ariko n'imirodi ntiyubatse wenyine mubisomye neza muzabisobanukirwa muzabibona cyangwa mwaranabisomye n'imirodi yarafite abantu bari kumufasha kubaka abo bantu bafashije n'imirodi kubaka rero ni mwebwe muri mukubikoresha Imana itugirire neza cyane kandi rwose Imana idufashe abantu b'Imana mwihane mukizwe muzabona ubugingo mwe kurimbuka Imana yarababaye cyane Imana irambwira hari ijambo Imana yampaye ngo mbabwire mwebwe muvuga ngo Aburahamu ngo sekuruza w'abizera ngo yabyaye umwana umwe ibi bintu muvuga b'Imana yarambwiye ngo biteye isesemi imvugo iyi mvugo iteye isesemi Uwiteka Imana yo mu ijuru yarambwiye mwebwe ngo mbabwire iri jambo ryanditse muri Matayo ibice 12 umurongo wa 36 kugeza kuri 37 aba bantu muvuga iyi mvugo nyaboneka nyaboneka Aburahamu yabyaye umwana umwe ko n'Uwiteka yari yamuhaye ariko mwebwe mwirwa muvuga ngo Aburahamu yabyaye umwana umwe ngo sekuruza w'abizera Aburahamu ngo yabyaye umwana umwe ngo ariko ngo delisi yose yuzuye abana ba Aburahamu Imana yampaye iri jambo ryo muri Matayo ibice 12 ku murongo wa 36 kugeza kuri 37 kamha hasomere haravuga kuri 36 ngo kandi ndababwira yuko ijambo ry'impfabusa ryose abantu bavuga bazaribazwa ku munsi w'amateka kuri 37 haravuga ngo amagambo yawe niyo azagutsindishiriza ngo kandi amagambo yawe niyo azagutsindisha Uwiteka kufashe kandi akubabarire cyane wihanukizwe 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 Imana ikugirire neza Imana iduha umugisha Imana ihabwa icyubahiro rero wabimenye wabisobanukiwe ko wowe uvuga wowe ujya muri onapo wowe uringaniza urubyaro wowe uvuga ngo uraboneza urubyaro Imana yararugoretse urimo uraruboneza urimo uraringaniza Imana yarabigoretse urimo urabigorora Imana uravuga ngo urabyara ubushoboye kurera ni wowe ubwawe wakirera wowe ubwawe wakwibeshaho Imana ikugirire neza Imana iguha umugisha wo gukizwa nibyo iryo jambo ni Imana nkusabye umugisha wo gukizwa rwose Imana iguha umugisha wo gukizwa wihane ugarukira Uwiteka nawe arakugarukira
Amena. Imana ishimwe cyane. Imana yampaye n'iri jambo ryo muri Yesaya ibice 45 ku murongo wa 9 kugera kuri 12. Haravuga ngo utonganye yamuremye azabona ishyano. Ngo kandi ari urujyo muzindi njyo zisi. Mbese ibumba ryabazuri ibumba riti urambu urabumba iki? Cyangwa icyo urema cyavuga kiti nta ntoki afite. Ku murongo wa 10 haravuga ngo azabona ishyano ubaza sati urabyara iki akabaza nyina ati utwita iki uwiteka uwera wa Isirayeli umuremyi we arabaza ati mbese mwangisha impaka zibizaza mukantegekera iby'abahungu banje nibyo nkoresha intoki Imana idufashe cyane wo numurongo wa 11 maze gusoma murongo wa 11 musubire muravuga ngo uwiteka uwera wa Isirayeli umuremyi we arabaza ati mbese mwangisha impaka zibizaza mukantegekera iby'abahungu banje nibyo nkoresha intoki Umurongo wa 12 haravuga ngo naremye isi nyiremeramo abantu ijuru nayi na ijuru nararyibambiye n'intoki zanjye n'ingabo zaryo zose ndazitegeka amena isi Imana yiremeye abantu isi ni y'abantu ijuru ni ryayo Imana itegeka byose Imana itegeka ingabo zo mu ijuru Imana yarambwiye ngo azabona ishyano ubaza sati urabyara iki azabona ishyano utonganya uwiteka yemwe bantu umenye ko muri umutonganya Imana yemwe bantu umenye ko muri kugisha impaka Imana yemwe bantu umenye ko muri kwanga ubushake bw'Imana yemwe bantu umenye ko muri kurwanya Imana nimugarukiraho mwe kurwanya Imana nimugarukiraho mwumve mwe kurwanya Imana Imana ibantu myeho kandi rwose mwumve ijambo ngiye kurangirizaho ijambo ngiye kurangirizaho muri tega matwi kandi mwumve cyane muri tega matwi niryo ngiye kurangirizaho riri muri Zakariya umurongo wa mbere igice Zakariya igice cya mbere umurongo wa gatatu kugera kwa gatandatu niryo jambo ngiye gusozerezaho hasubiramo Zakariya igice cya mbere umurongo wa gatatu kugera kwa gatandatu iri jambo Imana niryo yampaye ngo ndisozerezeho wumve muntu w'Imana kandi we wumve munyabugingo wihanugarukira uwiteka reka nkusomere igice Zakariya igice cya mbere umurongo wa gatatu kugera kwa gatandatu ndahera ku murongo wa gatatu haravuga ngo nicyo gituma uzababwira uti uwiteka nyiringabo aravuga ati nimungarukire nanjye nzabagarukira niko uwiteka nyiringabo bavuga ku murongo wa kane mwe gusana basogokuruza banyu abahanuzi ba kera bababwiraga baranguruye bati uwiteka nyiringabo aravuga ati nimuhindukire muve mu ngeso zanyu mbi no mu byo mukora bibi maze ntibumve kandi nanjye ntibantege amatwi niko uwiteka avuga ku murongo wa gatanu basogokuruza banyu bari he niko uwiteka abaza ngo basogokuruza banyu bari he mbese abahanuzi bahoraho iteka ikibazo abahanuzi bahoraho iteka ni ikibazo bajijwe wowe warabyumvise ibi bintu abantu barabihanuye abantu barabivuze kera njyewe namye numva iki kibazo kiriho namye numva abahanuzi babivuga ariko noneho n'uyu munsi Imana irongeye nange ikuntu mbiye ngo nkubwire ariko ijambo rikujeho rivuga ngo abahanuzi ntibahoraho ndashaka kukumenyesha yuko igihe kigiye kugera iri jwi ryongorera rikongorera ngo wihane ntuzongere kuryumva Igihe kiraje kandi kirihuse iki gihe kiraje kandi kirihuse igihe ijwi rikomeza kukwingingira ngo wihane utazongera kuryumva kuko igihe cyo guhana kiraje n'igihe cyo guhemba kiraje igihe kiraje kandi kirasohoye yemwe bumve ijambo ry'Imana mwumvire yemwe unteze amatwi ndakwingingira kwihana uwiteka kugirire neza kandi uwiteka guha umugisha ndumva nagarukiraho ngaho ijambo Imana yampaye kukubwira niri ubutumwa Imana yantegetse kukubwira n'ubu Icyo nkubwiye ni ukuvuga ngo iki cyaha wowe urimo ukora iki cyaha wowe wakoze
kigereranywa na kiriya cyaha cya Nimrodi arimo yubaka umunara w'i Babeli. Mwe murimo murubaka umunara w'i Babeli, mwebwe muri kugera ikirenge mu cya Nimrodi. Birababaje biteye agahinda. Ikintu naye nibagiwe nshaka kongera kuvuga. Oh, Imana yababajwe cyane n'abapasiteri, Imana yababajwe cyane n'abavuga butumwa, Imana yababajwe cyane n'abakozi b'Imana. Ndagushimye mwamurabimbukije naye mbyibagiwe. Reka naryo ndivuge. Imana yarimbwiye ngo nzabivuge kandi nihanukiriye mbivuge cyane ne ruye yemwe ba pasiteri ndababwiye, yemwe bakoze b'Imana ndababwiye. Abantu batinyuka kuvuga ngo kujya muri onapo, ngo kuringaniza urubyaro, ngo kubyara bashoboye kurera, ngo ntabwo ari icyaha. Mugakangurira abantu b'Imana kubijyamo, mugakangurira abantu b'Imana kubikora. Uwiteka arababaye cyane, uwiteka arabarakariye cyane, kandi umujinya w'Uwiteka urabategereje. Nimwihane, mukizwe, mureke kurya ibyaha by'abantu b'Imana, mureke kurya ibyaha by'abantu b'Imana. Yemwe ba pasiteri, murya ibyaha by'abantu b'Imana, mukanga kubabwiza ukuri kugira ngo mubone amaturo, kugira ngo mubone ibyacumi, kugira ngo babahe amaturo, kugira ngo bakomeze bature, kugira ngo mukomeze mumenyekane. Murafite ingorane n'akaga. Uwiteka arambwiye ngo mbabwire kandi nihanukiriye. Yemwe bantu mujye imbere, yemwe bantu bajya muri za YouTube mukajya ku binyamakuru mukavuga muranguriye, mukavuga ngo kujya muri ona posti icyaha. Yemwe bantu ndababwiye, umujinya w'Uwiteka urabategereje, umujinya w'Uwiteka urabategereje. Yesu ndagushimye wongeye ukanyibutsa kuvuga iki kintu. Satani yarandimanganije, ntabwo nari nkivuze, ariko Imana ishimwe kunshoboje nacyo nkaba nkivuzeho. Haleluya. Reka rero bantu b'Imana dusenge. Uwera Mana yacu, Imana nziza, Imana ikiranuka, Imana nyamana, ndagushimye cyane Yesu, ndagushimye cyane Uwera wa Isirayeli, uranshoboje Mana, urambashishije kugira ngo mvugire muri aka kanya, kugira ngo mvuge ibyo wantumye, nanjye mvuze ibyo wantumye Mana, gukora n'ukwawe Uwera wa Isirayeli. Ndakwinginze kugira ngo usobanurire abantu bawe kandi ubahe guca bugufi mu mitima yabo, bihane bakizwe. Yewe muntu urahari wemeye kwihana? Yewe muntu urahari wemeye gukizwa? Yewe muntu uri hehe? Niba uhari sengana nanjye. Niba uhari ukaba wemeye gukizwa, ukaba wemeye kubivamo, ukaba wemeye kugaruka, ukagarukira Uwiteka, ukava muri ibi ngibi. Imbabazi z'Uwiteka ziracyahari, Imana iracyababarira, Imana iraje ikubabarire. Ariko igihe kigiye kugera ubwo imbabazi zaba zirangiye, hasigaye guhana no guhemba. Yewe reka sengana nanjye. Emera usenge uvuga uti: Mana mwami wanjye Yesu Kristo wamfiriye ukanzukira, nabaga mu bujiji, nabaga mu bupfapfa, numviye amajwi y'abadayimoni, numva inyigisho z'abadayimoni, numvira abapasiteri bampumurije barambwira ngo nta kibazo, numvira abahanuzi bampanuriye bavuga ngo nta kibazo, numvira abajyanama babi bambwiye ngo nta kibazo, nimbikore ntacyo bitwaye. None ndakugarukiye Mana, ndemeye ndihanye, ndemeye ndakijijwe, sinzabisubiramo, ndabyanze rwose. Mbabarira da ata, mbabarira unyeze, mbabarira untunganye, mu izina rya Yesu Kristo ndihanye, ndakijijwe. Niba ari ibyo bagusesetsemo ugende babigukuremo, niba ari ibinini bireke. Ibyo wakoreshaga ni wowe ubizi, ntabwo mbisobanukiwe byose, ariko wowe urabizi. Ibyo ukoresha ni wowe ubizi. Genda wihane, ubivemo, ubihagarike, ubireke mu izina rya Yesu Kristo. Ubwire Imana uti: ndabiretse. Ubwire Imana uti: fasha icyemezo. Ubwire Imana uti: ntabwo nari nzi ko ndi kubaka umunara w'i Babeli, none ndabimenye, ndabisobanukiwe, ndabiretse, ndabiretse mbivuyemo. Mbabarira Mana, Imana irakubabarira. Urakoze Yesu, urakoze kubwa abantu bose bemeye gukizwa, urakoze kubwa abantu bose bemeye kwihana, urakoze Yesu Kristo kuri umubyeyi mwiza w'imbabazi. Haleluya. Icyubahiro ni cyawe, ishimwe ni ryawe Mana. Nanjye ndagushimye kunshoboje, nanjye ndaguhimbaje Uwera wa Isirayeli. Ushyirwe hejuru, umwana w'umuntu acishwe bugufiya. Nigishaka kwishyira hejuru cyose kurwanya ubushake bwawe gicishwe bugufiya mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka. Niho nsenze nizeye. Amen.